Umwaka wa 2019 haciye imyaka igera kuri itanu, kimwe mu binyamakuru bikomeye cyane byandikira imbere mu gihugu cy'u Rwanda bwiza akadomo rwa cyanditse inkuru kiha mutwe ugira uti Jambo Rosa Kabuye yavuze akiyobora Kigali ritangiye kuba impamo. Iyo nkuru yanditswe ku itariki ya 12 z'ukwezi kwa gatandatu 2019 yasohotse ku isaha 7:42 yanditswe umwanditsi mukuru witwa Meki cyangwa se Melchior Kayiranga akaba n'umuyobozi w'iki kinyamakuru. Yagize ati Lieutenant Colonel Rose Kabuye yayoboye umujyi wa Kigali mwaka w'1994 kugeza mwaka w'1998 ubwo wari ugizwe na komine eshatu arizo Kacyiru, Kicukiro na Nyarugenge. Akaba rero yakunze kumvikana abwira abaturage bifuza kuba umurwa wa Kigali batabifitiye ubushobozi ko bazawivanamo nta ubirukanye. Muri icyo gihe cya nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi, urugamba rwo kubohoza igihugu hagati ya MRND na FPR rwari rukirangira, umunyarwanda wese yifuza kuba yakwiturira muri Kigali. Ibyo bihe byari bigoye cyane kuko umutekano wari utarizerwa neza ndetse n'umubare munini cyane w'abanyarwanda bavaga inyuma igihugu batabuka bagana mu murwa mukuru no kuvuga Kigali, kuko bumvaga ko ariho babona amahoro n'umudendezo. Muri icyo gihe rero nanone kandi hari abantu benshi cyane bari barasenyewe amazu batangira batagiraho kuba, bose byumvikane ko bashakaga amazu. Niyo mpamvu rero Rose Kabuye wari mayor icyo gihe yari afite akazi gakomeye cyane gashingiye ku mutekano, kuko ari wo warushingiweho kugira ngo rero abanyarwanda babane neza nta rwikekwe. Mujyi wa Kigali iyo icyo gihe hari ikibazo cy'amazu yasizwe na bene wayo na beneyo batangiye guhunguka, akaba rero n'ikibazo cy'ingutu cy'abantu rero bahungutse bajya mu nzu batubatse ba nyirazo rero batahutse bikagorana. Uburyo inzego zari zigizwe na nyumba kumi chef de zone ukagera kuri responsable udasize na conseiller bakemura ibyo bibazo rero by'ingorabahizi byari ikibazo gikomeye cyane mu Rwanda. Aha rero kandi hagamijwe guca amakimbirane y'abari mu nzu zitari izabo, niho Rose Kabuye yaje gufata igisigara cya leta cyabaga rero muri segiteri Gikondo kugira ngo rero abaturage bubakemo barabyanga ngo ni mu cyaro. Barahanze baherewe ubuntu nyuma Tribert Rujugiro ayabatwa ahubaka amazu bifuza guturamo ahenze cyane. Hashize imyaka 21 ubwo Rose Kabuye rero yayoboraga Kigali nta mucuruzi uciriritse wasoraga, ariko uko igihugu cyagendaga kiyubaka ni nako rero akajagari katangiriye kurwanywa kugeza naho abana bo mu muhanda bitwaga mayibobo bajyanwaga igitagata. Icyo gihe rero aba bana baravugaga bati muzehe yaduhaye umujyi umukecuru akaba ashaka kuwuducamo. Ati bitewe n'umuvuduko mu iterambere ndetse kandi n'uburyo ubuzima bukomeje guhenda mu mujyi wa Kigali, abaturage badafite ubushobozi buhagije bifuza kuva mu mujyi, ati bikabananira gusubira mu byaro, ati baturutsemo kuko abo bahasize bafite aho bigejeje, ati nta wabura kuvuga ko ijambo rya Rose Kabuye ryabaye impamo kuko ubu abantu benshi cyane bari kujya gutura hirya y'umujyi, aho benshi ubu bagiye gutura mu karere ka Kamonyi, Bugesera, Rulindo n'ahandi, kandi aho hose nta mukene upfa wigondera inzu ndetse no kuba rero yagura ikibanza kuko bibona umugabo igasiba undi. Ni ukuvuga rero muri make Jambo Rose Kabuye rero yavuze mwaka w'1994-95 bisa nkaho ryasohoye. Icyo gihe rero akaba rero ari we wayoboye umujyi wa Kigali mbere nyuma yo guhagarika Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda. Rose Kabuye rero ni byinshi byagiye binamuvugwaho cyane, ngira ngo muribuka ko igeze no gufatwa mu Budage arafungwa ndetse n'abanyarwanda baza gusabwa kwigaragambya kugira ngo aze kurekurwa. Ndetse nakubwira ko nk'ikinyamakuru BBC gahuza miryango hari ku itariki 21 z'ukwezi kwa 10 muri 2008 ku isanya ngamasaha ari ku isaha isamo ya 24 bati ikibazo cya Rose Kabuye atabahanga mu mategeko barabibona gute. Nimvo nivana ati uyu munsi yibanze ku nkuru ikomeye cyane yavuzwe mu Rwanda muri iki cyumweru, ifatwa rya Rose Kabuye umuyobozi wa protocole wa presidence y'u Rwanda. Madame Rose Kabuye akaba yarafatiwe Frankfurt mu Budage mu rwandiko rwasohowe n'u Bufaransa. Ati ari mu murwi w'abasirikare bakuru 9
U Rwanda baregwa icyaha cyo kugambana mu gukora ubwicanyi bujyana n'ibikorwa by'iterabwoba icyaha cyavuyemo guhanura indege ya Perezida Juvenal Habyarimana ku itariki ya 6 ukwezi kwa 4 mwaka w'1994. Ejo bundi kandi kuwa gatatu Madame Rose Kabuye yagejejwe imbere y'abacamanza babiri bashinzwe imanza z'iterabwoba mu Faransa amenyeshwa ibirego aregwa. Ati nibyo koko se Kabuye yafashwe mu buryo butemewe n'amategeko? Nibyo koko Ubufaransa burakoresha nabi amategeko mpuzamahanga? Uti abatumire bacu ndetse n'abahanga mu mategeko witwa Robert Kayinamura ari Washington DC muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Frank Mwine wo muri Komine wo muri Kaminuza ya Teside mu Bwongereza, na Innocent Twagiramungu uri i Bruxelles mu Bubiligi. Rero mu byukuri bakoraga busesenguzi bibaza ese yava yarafashwe mu buryo bunyuranyije n'amategeko, gusa nyuma yaje kurekurwa ndetse n'ibyaha bashinjwa baje kugirwaho abere. Rose Kabuye rero uyu munsi wanone nakubwiye ko uretse ko yarabuye mu mujyi wa Kigali yabaye ushinzwe protocole mu biro by'umukuru w'igihugu cy'u Rwanda muri Village Rugwiro, hanyuma nyuma agiye kwa n'indi mirimo itandukanye. Ubu ngubu rero akaba yikorera ku giti cye, akaba rero atuye nk'abandi banyarwanda bose muri rusange. Reka tuve kuri inkuru turebe n'andi makuru atandukanye yakomeje kugenda avugwa. Yemeza ko mu gihe cya Jenoside yari atwite impanga ndetse ko yaranafite umwana muto w'uruhinja, bityo ko bitashobokaga ko ajya mu bikorwa by'ubwicanyi. Umucamanza yavuze ko kuba yari atwite ndetse no kuba yari afite umwana muto bitamubuza gutanga amabwiriza yo kwica abantu. Yarashimangiye ko munyenyezi ubwe yivugiye ko muri Jenoside yigeze kuva i Butare akajya Cyangugu nyuma akagaruka. Abamushinja banavugaga ko bamuzi yiga muri Kaminuza y'u Rwanda mu mujyi wa Butare, we akabihakana avuga ko Jenoside yabaye yiga mu ishuri ryisumbuye rya Sefotec riri muri uwo mujyi wa Butare. Mu rubanza mu mizi kandi Beatrice Munyenyezi yaburanye agaragaza ko we abona icyo azira ari ukuba yarashatse umuryango w'abahamwe n'ibyaha bya Jenoside, akavuga ko icyaha ari gatozi ko atagombye guhanirwa iby'umuryango yashatsemo wakoze. Urukiko rwemeje ko ahamwa n'ibyaha 4 kuri 5 yarezwe, icyaha kitamuhama nicyo gushishikariza gukora Jenoside. Abunganira Beatrice Munyenyezi batangaje ko bagiye kujurira uwo mwanzuro w'urukiko mu buryo bwihuse. Beatrice Munyenyezi n'umugore w'abana bagera kuri 3 akaba afite imyaka 54 yoherejwe kuburanira mu Rwanda na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Tukiri ku makuru kandi avuga kuri Jenoside yakorewe Abatutsi, ati Jenoside yakorewe Abatutsi yashoboraga gukumirwa, na magambo ya Senateri Evode Uwizeyimana. Senateri Evode Uwizeyimana atangaza ko ibyo ibihugu by'ibihangange bibishaka Jenoside yakorewe Abatutsi yari gukumirwa, ariko kuko nta nyungu bari bafite mu Rwanda bahisemo rero guterana Abatutsi hicwa abarenga miliyoni. Senateri Uwizeyimana Evode yavuze ko ibihugu birimo Ubufaransa, Ububiligi na Amerika byamenye mbere ko mu Rwanda hari gutegurwa Jenoside, ariko byirengagiza nkana ibyabaga mu Rwanda mwaka w'1994. General Roméo Dallaire wari uyoboye ubutumwa bw'amahoro bwa Loni mu gihe Jenoside yakorewaga Abatutsi yamenyesheje umuryango w'Abibumbye ko hakenewe nibura ingabo 2,700, ariko ibihugu bikomeye bimumenyesha ko nta kintu gifite agaciro umuntu yashishikarira ngo ajye mu Rwanda. Senateri Uwizeyimana yabwiye RBA ati Abanyamerika baravuga bati hakwiye abasirikare nk'ijana, Abafaransa bavuga ko ari 1,000. Yavuze ko ibihugu bikomeye cyane ku isi byari bifite ambasade mu Rwanda binafite ubushobozi bwo guhagarika Jenoside.